Reka tubifurize gukomeza kugubwa neza aho muherereye hose hirya no hino ku isi, kandi rwose tubifurize guhaha mukaronka mu byo murimwo byose. Nk'uko mubimenyereye rero, iyi ni Nzuri Business Group Limited, kampani yanyu rwose ibagezaho imitungo itimukanwa, yaba igurishwa cyangwa se ikodeshwa, kandi ku biciro byiza cyane. Nk'uko rero mwatangiye mubibona, mwabonye yuko tutagikorera ku Muhima kuri Yamaha, ahubwo twimukiye mu nyubako ya Centenary House mu mujyi wa Kigali rwagati. Ni muri etaje ya kabiri, uzamutse muri ascenseur rwose uhita ukata iburyo muri etaje ya kabiri ugahita utugeraho. Nk'uko muri kubireba ku mashusho, murabona yuko tugiye kubereka inzu nziza y'agatangaza, inzu nshyashya, inzu yo guturamo, inzu igezweho nziza cyane. Kandi iyi nzu, mbabwije ukuri, ntabwo ihenze, irashaka amafaranga makeya makeya ugereranyije n'ikibanza irimo uko kingana, n'inzu nayo uburyo yubatse, ndetse na karitsiye iherereyemo. Ni inzu rero nziza cyane. Iyi nzu ikaba iri mu mujyi wa Kigali rwagati, mu mujyi wa Kigali rwagati, ahazwi nka Kanombe, mu karere ka Kicukiro, i Kanombe rwose niho iyi nzu iri. Akaba ari inzu nziza rero ifite ibyumba 4, ifite ibyumba 4, douche na toilette eshatu, salon, salle à manger ndetse na cuisine, cuisine ikagira na stock. Hanyuma kandi chambre principale yayo ikaba inafite vestiaire cyangwa se urwambariro. Iyi nzu rero ntabwo ikwiriye kugucika, muntu ushaka kugura inzu igezweho yo guturamo, ugatunga, ugatunganirwa kandi ugatura heza, kuko iyi nzu murabona ko ifite cuisine nini cyane, nini cyane. Si ibyo gusa, kubera ko iyi nzu kandi yubakishije amatafari ahiye yose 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 yose. Ni ukuvuga ngo yubakishije ibikoresho bigezweho kimwe na clôture yayo. Iyi nzu rero kandi ikaba ifite plafond nziza cyane muri salon na salle à manger izwi nka gypsum. Iyi nzu irimo plafond izwi nka gypsum. Urumva ko ni inzu y'agatangaza yubatse neza, ibikoresho byiza, inzugi nziza, ibintu byose. Akarusho k'iyi nzu rero ni uko ifite ikibanza cyangwa se yubatse mu kibanza kirimo hafi ibibanza bibiri. Ni ukuvuga ngo iri mu kibanza gifite ubuso bwa metero kare 550. Ikibanza gifite ubuso bwa metero kare 550, byumvikane ko ari ikibanza kinini cyane, kinini cyane ugereranyije n'ibibanza by'ubu ngubu. Ngira ngo murabizi yuko ibibanza by'ubu ari metero kare 300, none iyi ngiyi ni 550. Urumva haraburaho metero kare nkeya kugira ngo habe harimo ibibanza bibiri. Bivuze ngo ifite parking nini cyane, birumvikana, ndetse ikagira na jardin nini cyane. Inzu rero ntikwiriye kugucika, nyabuneka ushaka inzu yo kugura, ntabwo iyi nzu ikwiriye kugucika. Ikaba iri ahantu heza cyane i Kanombe, muri metero nkeya cyane uvuye kuri kaburimbo nini, muri metero nkeya cyane rwose uvuye kuri kaburimbo nini. Iyi nzu ntikwiriye kugucika. Reka kandi tubibutse yuko tutabarangira amazu gusa, ahubwo dufite serivisi nyinshi cyane, nyinshi cyane tubafasha, zirimo no kuyacunga cyangwa se kuyajera mu byo twise property management. Inzu urayigura, tukagushakira umukiriya uyijyamo, tugakurikirana ko yubahiriza amasezerano, ibintu byose byose bijyanye no gufata neza inzu byose tukabigukorera rwose. Ntukaruhe ushaka amafaranga ngo uruhe unirukanka inyuma y'abapangayi, wararushye ushaka amafaranga yo kugura iyo nzu kandi tuhababereye. Si ibyo gusa rero, kandi turanabubakira. Abantu mufite ibibanza cyangwa se mushaka no kubigura, turabibarangira ndetse tukanabubakira kandi neza cyane mu gihe gito gishoboka. Ya, ibyo byose rero kabisa twizere yuko muzajya muza mukaduteza imbere, tukabafasha. Mbasubiriremo ko iyi nzu ifite ibyumba 4, douche na toilette eshatu, salon, salle à manger, cuisine na stock, parking nini na jardin nini bihagije rwose kabisa. N'inzu ubwayo nayo akaba ari inzu nini igaragara, nini bihagije. Igiciro cy'iyi nzu rero, ntabicishije amatsiko, ni miliyoni 80, ni miliyoni 80 kandi ziri négociable, ziganirwaho. Ni igiciro miliyoni 80 ziganirwaho. Bivuze ngo nyabuneka inzu ntigucike. Waduhamagara kuri 0788486797, cyangwa se ukaduhamagara kuri 0781330123. Si ibyo gusa rero, wadusanga ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu: Instagram, Facebook page, Twitter, hose. Hose hose n'ubundi ni Nzuri Market. Ni karibu cyane rero iwacu muri Nzuri. Umukiriya ni umwami rwose, ni umwami. Nyabuneka, nyabuneka, nimuze dukorane deal nziza cyane, ari nako mujya kuruhukira muri Finest View Park hariya i Gikondo hagana ku Irebero. Turabakunda cyane.